Ziryoshye zishyushye. Yeah, my one day. Yeah, my one day. Yeah, my one day. Ubwo navuye mu ishuri ngo nta mafaranga yo guta ku mukobwa, ndi mwiza ngo ntacyo mbaye, ibyo bibaye mama baradutaye, isangira abakire bafite amafaranga, data nawe azana undi mugore, yewe agahinda we mbe dupfana iki ko nta musaza wanjye wakanyumvisa ko ntakurura katamuha agahenge, icyo nabwira mbaye wande, yeah, mbaye wande, yeah, mbaye wande, yeah, mbaye wande. Kumugisha inama atikururaho rimwe birashira, mfite n'inshuti z'abana beza zirakwita we mushiki wanjye, nyuma yo gusinda inzoga nanyoye n'akakotsi kandebesha umurari, sinamenye ibyabaye, ubifite amezi ane mfite n'agahanya k'inyuguti enye, mawe wowe wanaye mbigirene niyahure ese mawe ngane, ukunda data yanyirukanye rugikubita, yeah, mbaye uwande, yeah, mbaye uwande, yeah, mbaye uwande, yeah, mbaye uwande, yemwe wenyine ikiganza. Andi ikiganza. Ab'iwacu muriho n'impamo yose rwose ndabakunda ngakundura abatarutwa b'Inyagatare uhobe cyane, Imana ishimwe beza mwe. Maze rwose munkundire duhuze ibiganza, buri wese akimpera umwegereye, uhindukire umubwire ati umve ikiganza. Ikiganza kiravuga, maze rwose nanjye ndi uw'Inyagatare, ahubwo bariya twazanye babifitiye inyota basiga ubusabe. Ese we ubwo wumvise ukuntu ikiganza kivuga? Uzi ko uramutse umuntu ukumva uhise umukunda, ukumva nabikwemereye mwana akijyanira, kabone naho mwaba mutaziranye, sibyo rata? Mvugira ngo ikiganza kiravuga. Ikiganza cyanjye cyari gikubaganye, ariko ikiganza kiravuga. Kiravuga. Nuko marayika Gabriel asuhuza yasu yemera gusama umukiza utazuyaje. Murumva ibyo ikiganza cyakoze? Hano rwose ndakibonye cyunga abantu, mvugira uti ikiganza kiravuga. Mama yamunga ikiganza kiravuga. Ese ubwo wari wataha mu rugo iwawe wiriwe mu mihangayiko y'isi, mbese rwose ukigera mu rugo abana bakiruka bagusanga baguhobera bati hobe mubyeyi, n'uwo mwishakanye ati hobe rukundo, ubwo uzi ukuntu uhita wumva umerewe neza, umunaniro wose uhita ugenda, mbese ukumva bakugize mushya nyine nk'uko mwagize nkigera aha, wamvugiye ko ikiganza kivuga. Ikiganza kiravuga. Ndakurahiye ikiganza kiravuga. Wenda kakwana. Ahubwo uzi ikiganza kizi kuvuza induru kibonye wangiza iby'abaturage, nka bamwe muzi bakata insinga zishinzwe kutugezaho umuriro mu ngo iwacu, cyangwa barya bangiza abana ngo barashaka kwisazura sha, ariko ubundi twabahaye induru baraka Orika, mvugira uti ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga. Mama ya Mungu, ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga kikaryoha kurusha gihujwe n'ikindi. Ababizi ngo nacyo kibyara amashyi, ngo yewe akaba ikimenyetso cy'abishimiranye cyangwa inyiturano y'uvuze ijambo rizima. None amashyi ko kitagabana amashyo, iyo muyampaye nkumva ukuntu ikiganza kivuga sha. Ikiganza kiravuga, ikiganza kiravuga. Uzi ko kizi kuvuza inoni cyane kikamenya kubara inote. Mana yanjye. Njyewe kera tukiniga cyaturindaga akajagari, ukagitera ufite igitekerezo, mwarimu akakubona nta kuvurumba, ati wowe sha. Ubwo murumva ikiganza kitavuga. Ikiganza kiravuga. Hanyuma umwe muri mwe rero wumva afite ikibazo cyakemurwa n'iyi note, nahaguruka nyegere ngire icyo mwibwirira. Ikiganza kiravuga ko nahashaka. Ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga abato mukibyiruka, ubundi nkivuga mwaramutse iraguma. Bityo rero ukuramukije ntumukeke ububembe cyangwa uwazanye corona na Marburg, ahubwo ukuntu mubaye abavandimwe. Mu gihe hari serivisi wumva ushaka kumusaba ukayimwaka utikandagira kuko yakwakiranye neza. Gerote ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga. Mama ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga. Ntikivuga? Mvuga uyu ndiko. Niyo sawa. Yesu. Kuzasawa gukayihanasa. Niteberezaga ariko ikiganza kiravuga. Mama yavuga ikiganza kiravuga, ahubwo niba turi mu mwuka umwe munyemerere duhanure, numva amajwi y'ibiganza biraha arema amashyi y'umwanzuro twihaye. Ikiganza kiravuga. Ikiganza kiravuga n'impamo yose, niba umuntu akiguhaye uramutse, burya ntawe ugikeneye nk'utakibona. Burya umwana nk'uyu nguyu avuye ku ishuri ni ukuri kose aba ananiwe cyane, muri ikiganza umubaza uko yiriwe, ushaka akanya muganiremo, maze nagatsinda ayo masomo njye ningaruka hano zabimbaze nabwiye ko ikiganza kivuga. Ikiganza kiravuga. Nawe kandi niba uri muri uwo mwanya wo gutanga izo serivisi, waba umuganga cyangwa umushoferi, waba umubaji cyangwa umufundi, yewe waba n'umushumba, ahubwo ukuganye wese mwakire, uhagurukane iyo neza, azataha kwirahira avuga ati ikiganza kiravuga. Ngaho nawe reka nkubaze, ugiye kuri banki kubitsa amafaranga ya cya kimasa cyawe, uyabika mbere yo kukubaza umwirondoro arahagurutse arakora amasate ende ikiganza rahira. Urumva utataha umwirahiro turiya munyamashuri n'imfura yigendera. Abo yamunga ikiganza kiravuga. Bityo rero gabo ikiganza mwana wawe, maze ugende ugira utyo umbwirira ab'iwanyu uti ikiganza kiravuga, nabo bampera ikiganza. Uyu munsi nize ko ikiganza kivuga, mumvugira ko ikiganza kivuga. Ikiganza kiravuga. Aka gakobwa nubwo ari ak'urubavu ruto rwose njye ndagakunze. Ngaho nimunyakire nkako muma amashyi y'uruvange, n'uzava ikantarange azasange muheto narabaye mu Nyagatare. Rwose ikiganza kiravuga. Maze rero kera nakundaga kumva inkuru ngo i Nyagatare haba abari bazi akamaro k'umutozo, bakagira imiterere nk'iy'igisabo cyane ku maso bakaba nk'inyama. Oya ariko ntibana benshi. None ari busa ndahageze, shaka kurankura birasaba abaje. CTU. Ariko rero naje mu nzira nenda kuko bitewe no kugenda mpindukira nirebera uko Imana izi kurema. Mbega abakobwa we bikuru n'ibitesi mu nda zeri, ariko turi beza we, ariko hamubasha, ariko nibagiwe ubundi bibananiza iki? Nibatubwire icyo naje gukora, naje kubabaza bibananiza. Bibananiza iki ubundi? Ariko ubundi bibananiza iki kwicaza umwana mukajya inama atari bimwe byo kumuhutaza bituma ahora kwishisha buri uko utashye akihinda? Ariko ubundi mumbabare mumbwire bibananiza iki? Nanjye ntabwo bibananiza iki kumuganiriza ku by'imyororokere? Bamwe njya numva babyita ibishegu nyine bikitwa iby'isoni bikaba ibinyoma. Hari n'ababita ibishitanishaho kandi banabigendana basenga. Ariko si ubundi bibananiza iki kubivuga kandi mubikora mu kanwa? Nyine bibananiza iki? Ariko ubundi bibananiza iki bayobozi kuba twarabatoye ngo batuyobore, maze ejo wamusanga mu biro ugasanga ageretse akaguru ku kandi agatoki akagereza muri telefone atakwitayeho namba, wagira uti ndihuta uti ngaho genda, ubwo serivisi yati yagenze neza koko biba byagenze neza. Ariko ubundi bibananiza iki? Nyine bibananiza iki? Bibananiza iki kutwakira neza? Kabareke ibyo ni ibyanyu, buriya ubabaza waba yicura azamurimbura nawe si igiko mwibariza. Dore ngaka agakingirizo, mfungure twigirire cyangwa mbe ndetse twibyinire. Ye kirezi kinyereranya n'ibengerana, uraririmba ntere cyangwa ni bimwe byawe? Nawe se gira uti yego sha, naguterura, nakuririmbira, nakurigata, kandi burya wabyumva kundusha. Yampaye nka se w'uruyenzi ngo nabyumva kukurusha. Akakumiro kakasamutwe karagahera karakamirwa n'akagera gahene mu bahungwa. Umva ndakubwiye ngo jya umenya kunyurwa n'utwawe, naho njye ntibyavamo. Ariko ibyo ndabikunze, nshimiye ko wakanye abandi bananiza iki ngo wakane? Ubwo se bibananiza iki kandi babona njye nabishoboye? Hari icyo ubaye se nubwo unanutse? Ndi ku mfura tungana. Bibananiza iki guhakana ukemera ukikora ubwo bukana rwacibwa n'abandi? Niyo nzira. Ariko mumbabarire mubwire, bibananiza iki? Bibananiza iki? Ariko Viviya, wari wajya gusaba serivisi ahantu ukahava wanza aho muri iyo nzu yose bitewe n'umuntu umwe rukumbi wakwakiriye nabi nk'aho ibyo yize segonderi? Dore hari n'aho ujya ugasanga bari kumusukira mu biro mu masaha y'akazi, wamubwira uti ndihuta tuburetse bandangize, ibitari ibyo ubwo ejo tuzabonana, ugataha wiciragura ataragapfu icyo kizu cyanyu kiragashya. Koko koko murumva ibyo bikwiye? Oya, ntabwo bikwiye gusa. None se bibananiza iki? Ahubwo se bibananiza iki? Reka mbaze uyu mubyeyi unyegereye, niko mubyeyi, bikunaniza iki gushyigikira umwana wawe, ugashyigikira impano imurimo, ukabyita ibishenzi, ukabyita n'ibitindi ngo yarindagiye, utazi n'icyo bizamumarira? Ubu se guha ingero zawe bifite aho byagejeje kandi wowe utari kuhagera? Oya rwose muhumure, wenda twe ntituri bwivuge, twazanye n'abakuru bari buze kuvuga ibigwi byacu. Ariko se bibananije iki kumushyigikira nta n'undi musanzu abasaba? Bibananije iki? Ariko bibananiza iki? Maze rero Abanyagatare, Mutarandwa rwabo w'inka n'imfura, muranyumve tujye inama iva ikira rwose u Rwanda nk'uko twahoze dukora bose bakigana. Rero umuntu niba akwegeye agushaka, ntumusonge tureka ndaje, niba ikiganza aricyo cyatuma ahumeka kimuhe rwose ukagihe. Kandi umugani w'uyu mukobwa, ikiganza rwose kivuga byose. Ngaho ngera ukimere mugenzi wawe, umubwire uti ganza gabana. Mubwire uti ganza gabana. Ikiganza rwose kiravuga. Ngaho numve cya kiganza kivuga mugihuza mvanye ifitiye ubugingo. Ikiganza rwose kiravuga. Ikiganza kiravuga mwana wanjye. Ikiganza kiravuga. Be batangamundu bagisanganira mbuye abana ba Cyilima na Yene, abakoze ibyiza by'ibikinanyana, mwiriwe neza b'i Nyagatare. Bakunda rwinshi dugukora tw'abakogota uruturuka z'impu rw'ibigembe, ndifuri kundi bajya inama zubaka agatsinda na janga. Umwana mwumvise arira hano ndanezerwa, muhaye ibere numva nanjye ndanyuzwe, kuko umwana araryoha urubuza cyuma. Utamuza mwikita ntamwita icyatwa. Maze ntabwo ntinda ahangaha, ndabona yuko igihe kirimo kiragenda cyegera. Twahoranye umuhungu hano yahoze yibesanga, ngiye turaganira humura ndacyahari. Yashushanyije ibintu bamwe ntibabibona, hari n'ababibonye, mwese humura muragirwaho. Ndagira ngo atubwire, Umunyarwanda yaravuze ngo abahanga ni babiri, mubajije ngo ni abahe, avuga ngo ni umushushanyi n'umushishozi. Nagira ngo ndebe rero koko ibi yashushanyije ubundi ni ibiki, birahura he n'impamvu yatuzinduye aha ngaha, ubundi biri kumushaka agenda ahari. Murakoze. Abanyarwanda bajya bavuga ngo ahajisha igisabo ntaho hateguye. Ngira ngo nk'uko iki gishushanyo mwakibonye, kirimo kiragaragaza abashumba baragiye ariko nanone barinze uruyuzi rw'igisabo. Reka dufate wenda ubuzima bw'abangavu cyangwa se abana bacu nka rwa ruyuzi rwa cya gisabo tugomba kurinda, sibyo? Abaturage b'ahangaha murabizi neza yuko twugarijwe n'ikibazo cy'abana baterwa inda bakiri bato, twugarijwe n'ihohoterwa ry'abana mu muryango. Rero hano nkora iki gishushanyo kirimo inka, kirimo abashumba baziragiye, ariko nanone hafi y'urwo rwuri hakaba uruyuzi. Urwo ruyuzi ba bashumba baragiye za nka nibo bafite inshingano zo kururinda za nka. Ndabwira ababyeyi, ndabwira abayobozi ku nzego z'ibanze, ni mwebwe mufite inshingano zo kurinda abana bato kuko nibo Rwanda rw'ejo, Nibo bazaza mu cyimbo cyanyu bakaza kubasimbura mu mirimo musanzwe mukorera igihugu igifitiye akamaro. So rero ni ngombwa ko urwo ruyuzi mururinda, kuko icyo gisabo nicyo kizabacundira amata. Murakoze cyane. Munyemerere tubashimire bano bavandimwe bavuye hano bose, nanjye nzi ko bagifitiye ubugingo. Rukomo itajengwa na nani vijana itajengwa na sisi wenyewe, Nyagatare itajengwa na nani vijana itajengwa na sisi wenyewe, ngo Rwanda itajengwa na nani vijana itajengwa na sisi wenyewe, wajenge sisi wenyewe, sisi wenyewe, again, sisi wenyewe, na sisi wenyewe. Amashyi menshi cyane ku bantu b'i Nyagatare, ndacyahari turatarama muhumure. Imana y'u Rwanda ihorane namwe, ibyo twanga tubitsinde, abo kugira icyo duha tukibahe, abo kukibima tukibime, niko twanzuye. Maze kandi ducyure intera ivuga ngo ikiganza kiravuga, nutaha rwose uze guha ikiganza abo wasize n'uwo mwazanye, ntukabyibagirwe ujye umuhera ikiganza. Mwakoze cyane tuvuye munsi bayobozi.